ila feedback arizo twe twiteze cyane ariko iyo dusohoye indirimbo nk'iyi ngiyi tuba tubizi ko hari umurimo Imana iri bukore mu bantu, hari abantu bayigenewe, so ntabwo nzi ko bangana kuriya, ndanabashimira abantu badusapotinze, ariko nari mbizi neza ko hari abantu iri bukore kuko ibintu turabisengera. Irene mu minsi ishize mbonye ari mu cyane n'itangazamakuru yavuze ko kujya kurimba mu cyongereza byari ndako mu Giswahili byari bitewe n'inshuti ya mugana ati nawe wagerageza ukanahindura mukarema mu Giswahili. Kuva mwatangiye ko indirimbo mu Giswahili mwabonye izihe feedback zitumuvuga ngo ariko twakubakira kuri ndorimi kwenda rugera ko abakurikira neza babonye ko kuri page zacu mbere yuko ibisohoka na post indirimbo yitwa Ibihe niyo yagombaga gusohoka tuza kubona yebo biba ngombwa ko Ibihe na n'ubu ntabwo irasohokera cyarindiriye video na audio byayo birarindiriye ntabwo uranyitse igihe bizasohokera. So rero iyo ugiye gusohora indirimbo ya gospel rimwe na rimwe ntabwo ibyo wapanze aribyo biba. Rero twebwe ntabwo navuga ngo hari umuntu wabitubwiye oya, ni igihe cyabyo byarabaye, n'izindi ndimi bazazikoramo igihe cyabyo kigeze. Irene mu bigaragara Vestine na Dorcas barimo barafata isoko by'umwihariko ry'Iburasirazuba, ndavuga East Africa. Nabonye Vanessa mudakora indirimbo zanyu cyane, sinzi na mujya muyibona. Uratekereza iki kuba wakora nka tuwa yo muri ibi bihugu cyane ko nyine arurimi murimo gukora noneho barimo kumva indirimbo zanyu? Uzacunge neza kuntu MI dukora dushyira ingufu cyane muri production kubera ko ntabwo ari byiza guha abantu ibintu bito. Ikinyarwanda bafite indirimbo zihagije, Igiswahili bafite indirimbo z'ama mega hit ariko ntabwo ziraba nyinshi ko tubishaka. Dufite ama offer menshi barabahamagara ariko I prefer ko tubanza gukora production yuzuye uburyo umunsi bazababona bazakoreshwa mu guhembura abantu mu buryo bwuzuye. So turabizi neza ariko turashaka gukora production indirimbo nyinshi zigiye gusohoka mwaka tugiyemo n'undi zirasohoka, igihe cyabyo nikigera tuzabikora kandi neza. Umuntu ukurikije uko uyu mwaka wagenze mu munsi mukaba mutwaye igikombe ninde mu gitoto? Abanyarwanda n'abantu batumye tukibona, n'abantu baduteze amatwi, n'abantu bumvise ikintu Imana yatunyujijemo, niyo abantu nuri iki gikombe cyane, byose ni mwebwe, nta mbaraga zacu zirimo cyane, ni mwebwe n'ukuri, n'abanyarwanda abantu bose batwumvise. God bless you. Ukurikije uko muri Canada babakiriye, mbonye yavuze ko yagiye hanze abona urukundo rwinshi ariko ntiyabigereranya na hano imbere mu gihugu. Muri Canada uvuga ko babakiriye ku kihe kigero wenda birenze amashusho MI ya postingaga cyangwa se wenda n'amafoto mwashyize? Ni bihe bidasanzwe uvuga ngo Canada yabasigiye? Byabanje kungora ko ari ubwa mbere ngiye mu kindi gihugu, ariko abantu bo hanze, abantu muri Canada Imana ibamugisha, bagira urukundo, barasapotinga cyane. Imana ibereze umugisha, batwakire neza, icyatujyanye Imana yaradushoboje, turakora, Imana ibereze umugisha, batwakire neza cyane. Irene arabibaza ngo muri MI Empire nta wundi muhanzi muzakira byarangiye? Sofa ntacyo nabitangazaho. Irene tukure hari ibiganiro bihari byo kuba wakakira undi cyangwa wanyumvishe nabi, nari mvuze ngo sofa ntacyo nabivugaho. Irene ahubwo uri umunyamakuru apari yo kuba uri hano nk'umujyanama wa Vestine na Dorcas, kandi uri umwe navuga ngo munyingi za mwamba muri showbiz kugeza ubu ngubu. Uherutse kuganira na Bruce Melody, kubw'amahire turitegura igitaramo cye na The Ben, ibintu ngira ngo twahoze dutegereje. Wowe mu mboni zawe benshi baravuga ko bizahombye umwe bikungura undi, mu mboni zawe biradufasha iki abanyarwanda birungura iki showbiz guhuza kwabo? Vestine na Dorcas n'abahanzi beza. Vestine na Dorcas abahanzi beza. 00 hano ushaka kuvuga usisite kabisa, indirimbo nziza imeze neza. Abumva Igiswahili refri iravuga ngo kuvejo uri kumva n'uyu munsi irakuremera inkuru nshya. Yego ya 00 hano wadusoza nyuma y'iki gihembo mutwaye, murateganyiriza iki abafana cyangwa se abakunzi abanyarwanda muri rusange nyuma y'iki gihembo? N'iki kintu bakwitega? Bafite indirimbo nshyashya imaze iminsi 10 yitwa Usisite. Imana ibahe umugisha, umwaka mushya muhire. God bless. Ila feedback arizo twe twiteze cyane, ariko iyo dusohoye indirimbo nk'iyi ngiyi
tuba tubizi ko hari umurimo Imana iri bukore mu bantu, hari abantu bayigenewe, so ntabwo nzi ko bangana kuriya, ndanabashimira abantu badusapotinze, ariko nari mbizi neza ko hari abantu iri bukore kuko ibintu turabisengera. Irene mu minsi ishize mbonye ari mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko kujya kuririmba mu cyongereza byari ndako mu giswahili byari bitewe n'inshuti yamuganira amuga ati nawe wagerageza ukanahindura mukareba mu giswahili. Kuva mwatangiye ko indirimbo mu giswahili mwabonye izihe feedback zitumuvuga ngo ariko twakubakira kuri ndorimi kwenda rugera ko abakurikira neza babonye ko kuri page zacu mbere yuko ibisohoka na post indirimbo yitwa Ibihe niyo yagombaga gusohoka, tuza kubona yebo biba ngombwa ko Ibihe na n'ubu ntabwo irasohokera cyarindiriye, video na audio byayo birarindiriye, ntabwo urangitse igihe bizasohokera. So rero iyo ugiye gusohora indirimbo ya gospel rimwe na rimwe ntabwo ibyo wapanze aribyo biba. Rero twebwe ntabwo navuga ngo hari umuntu wabitubwiye oya, ni igihe cyabyo byarabaye, n'izindi ndimi bazazikoramo igihe cyabyo kigeze. Irene, mu bigaragara Vestine na Dorcas barimo barafata isoko by'umwihariko ry'Iburasirazuba, ndavuga East Africa. Nabonye Vanessa mudakunda indirimbo zanyu cyane, sinzi niba mujya mubibona. Uratekereza iki kuba wakora nka tuwa yo muri ibi bihugu cyane ko nyine arurimi murimo gukora noneho barimo kumva indirimbo zanyu? Uzacunge neza kuntu MI dukora, dushyira ingufu cyane muri production, kubera ko ntabwo ari byiza guha abantu ibintu bito. Ikinyarwanda bafite indirimbo zihagije, Igiswahili bafite indirimbo z'amamega hit ariko ntabwo ziraba nyinshi ko tubishaka. Dufite ama offer menshi barabahamagara, ariko I prefer ko tubanza gukora production yuzuye ku buryo umunsi bazababona bazakoreshwa mu guhembura abantu mu buryo bwuzuye. So turabizi neza, ariko turashaka gukora production. Indirimbo nyinshi zigiye gusohoka, mwaka tugiyemo n'undi zirasohoka, igihe cyabyo nikigera tuzabikora kandi neza. Umuntu akurebye urakomeye, uri umuntu ukomeye, uri strong. Ni ubumana bukugendamo butuma ukomera mu bihe bidasanzwe, cyangwa ni character yawe nka Irene Murindahabi? Ntabwo ngiye nzi nakomeye, ariko yego ntabwo nzi nakomeye, ariko imijugujugu ni myinshi inshuti y'Imana. Yego urumva iby'imijugujugu, igiti kirimo imbuto, guterwa amabuye si ikosa. Yego rero nta kintu cyambuza gukomera kabisa, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo bahaye umunsi mwiza mu wishimiremo. Njye nta kintu cyambuza kwishima. Ndakwemera cyane. Ukurikije uko uyu mwaka wagenze, uyu munsi mukaba mutwaye igikombe, ninde mu gitondo? Abanyarwanda n'abantu batumye tukibona, n'abantu baduteze amatwi, n'abantu bumvise ikintu Imana yatunyujijemo, niyo abantu nuri iki gikombe cyane. Byose ni mwebwe, nta mbaraga zacu zirimo cyane, ni mwebwe n'ukuri, n'Abanyarwanda, abantu bose batwumvise. God bless you.